Yesu yubahwe ibihe byose, Imana ihabwe icyubahiro. Shalom ahantu uri, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom shalom, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo, shalom. Ni Imana yahabaye, umunsi wundi watambutse, twinjiye mu munsi mushyashya, ni ubuntu. Tamba rero naho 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 naho, byina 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 naho. Yego, Imana niyo gutambirwa di, ndagutambira Mana, wagize neza Mana, asante papa. Yes, uri Imana ikomeye, wowe ukinga ntihagire ukingura. Yesu, ni wowe. Yego rata, Witeka nasingizwe, nahimbazwe. Yego, ni wowe Mwami, ni wowe Mwami, ni wowe Mwami, ni wowe Yesu, ni wowe Yesu, ni wowe ukomeye. Ye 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 ye, tamba naho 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 naho, yadukuye kure. Ni Uwiteka Imana ishobora byose, ni Umukiza. Iki cyatubuza kugutambira tukiriho? Mana, narakwiboneye, nkuvuga kuko nakubonye uri Imana ikomeye. Izindi mana zose ni ubusa, ntizirora, ntizireba, ibyazo birarangira, ariko wowe uri Imana idashira, uri Imana iduhaye ubundi buntu bwo kubaho. Aya yawe, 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 aya, amina, aya yawe, aya yawe. Himbazwa, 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 himbazwa. Turi bazima, turiho, urabyemeye, turiho, urabikoze, turiho, urabyemeye, turiho, urabyemeye, turi bazima, haleluya. Reka dushimire Imana muri iyi zaburi. Turayisanga ni zaburi ya 41, umurongo wa 14. Zaburi ya 41, umurongo wa 14, haravuga ngo: "Uwiteka Imana ya Isiraheli ihimbazwe uhereye kera kose ukageza iteka ryose. Amena kandi amen." Byuka uhimbaza Imana, byuka usingiza Imana, byuka ushima Imana, byuka uramburira Imana amaboko uyihe icyubahiro, byuka, zinduka, shima. Ndagira ngo uyu munsi dushime Imana, Imana ihindura ibintu, ihindura amadosiye. Haleluya, ko Yesu uri kunezeza, ndagushima Mana. Uwiteka Imana ya Isiraheli ihimbazwe uhereye kera kose ukageza iteka ryose. Amen kandi amen. Noneho reka urivuge, urihuze nawe nanjye, reka ndihuze nanjye. Ndavuga ngo: "Uwiteka Imana yanjye, Uwiteka Imana yanjye, umubyeyi wanjye, Imana inkunda, Imana yampaye Yesu, Imana inyitayeho, ihimbazwe." Haleluya. Imana yamenye amazina yombi ihimbazwe uhereye kera kose, ihimbazwe n'ubu ngubu muri iyi sezi impaye kubaho, ihimbazwe kandi kugeza iteka ryose, ijye ihora ihimbazwa iminsi yose. Papa, uhimbazwe ahantu hose, mu bihe byose, mu bice byose by'isi, mu bantu bose waremye, mu byiciro byose by'abantu waremye, ibyo waremye byose biguhimbaze iteka ryose, iteka ryose. Amena kandi ngo amen. Haleluya. Uwiteka Mana yanjye himbazwa. Reka dusenge. Himbazwa Mana yambabariye ibyaha, himbazwa Mana impaye kubaho, himbazwa Mana impaye umwuka ku buntu ngahumeka, himbazwa Mana impaye umunsi ku buntu, himbazwa Mana yampaye Yesu, himbazwa Mana yampaye imbabazi ikambabarira ibyaha, himbazwa Mana, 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 Mana inyemereye kubyuka nkavuga izina ryayo. Himbazwa Mana Elohimu, Imana irema. Himbazwa wowe ujya urema ibitariho bikabaho. Himbazwa Elishadayi, wowe ushobora byose, nta na kimwe cyakunanira. Himbazwa, himbazwa Yesu, himbazwa mu mutima wanjye, himbazwa mu bugingo bwanjye, himbazwa mu mibereho yanjye, himbazwa mu masezerano wampaye, himbazwa mu byo wansohoreje, ku bw'ibyo wakoze ukabisohoza, ibyo nabonesheje amaso yanjye. Himbazwa, himbazwa, himbazwa Mwami mu nshuti zanjye, himbazwa muri iki cyumba cy'amasengesho, muri uku gusenga mu gitondo, himbazwa ku bwa buri wese, himbazwa Yesu, himbazwa mu muryango wanjye, himbazwa, himbazwa mu buzukuru, mu bana twabyaye, himbazwa, himbazwa ku bwa buri wese. Mana, turavuze ngo himbazwa Mana, turavuze ngo himbazwa mubyeyi mwiza, turavuze ngo himbazwa Mana nkuru, turavuze ngo himbazwa wowe nyir'isi n'ijuru, turavuze ngo himbazwa wowe nyir'ibihe, turavuze ngo himbazwa wowe, haleluya, ureba imisozi ukayubikana uburakari, turavuze ngo himbazwa wowe utitiranya amazina yacu. Himbazwa Mwami, himbazwa gitare cyanjye, himbazwa wowe nyir'ububasha n'ubushobozi, nyir'imanza zitabera, ni wowe utabera. Himbazwa uhereye kera kose, uhimbazwe, uhimbazwe Mwami. Mu minsi yashize hari ibintu wakoze, uhimbazwa Mana, hareruya, uhimbazwe n'ubu ngubu Mana. Hari umugambi wawe mwiza umfite, uri kugenda uwusohoza. Uhimbazwe Mwami ku bw'ibyo wankoreye, uhimbazwe ubwo ugambiriye ni byiza si ibibi. Uhimbazwe Yesu ku bw'amagara mazima, uhimbazwe, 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 twongerera iminsi yo kubaho n'uyu munsi urawuduhaye. Uhimbazwe Mana, uhimbazwe uhereye kera kose ukageza iteka ryose, iteka ryose uhimbazwe. Niwubahwe, niwubahwe Papa, niwubahwe hafi na kure, niwubahwe, niwubahwe mu rubyiruko, niwubahwe mu basaza n'abakecuru, niwubahwe mu bana bato, niwubahwe mu mitima yacu, niwubahwe izi saha, niwubahwe uyu munsi, niwubahwe. Tunejejwe no kugushima Mwami, turavuze ngo nuhimbazwe, nuhimbazwe, twarababariwe, nuhimbazwe, dufite imbabazi, nuhimbazwe, dufite agakiza, nuhimbazwe, dufite Kirisito ku buntu bw'igorogota. Himbazwa, himbazwa, himbazwa. Ndagushimiye Mwami, ndagukunda Mana, icyubahiro kibe cyawe, izina ryawe nirihimbazwe, singizwa. Amen, amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe hafi na kure, isi yose ikubita hasi ibipfukamiro, yature ko Yesu ari umwami. Yesu uhimbazwe, Mwuka Wera w'Imana uhimbazwe, ubutatu bwera buhimbazwe uyu munsi, kuri buri saha yose y'uyu munsi dushyizeho guhimbaza Imana. Abari kuririmbire wakira indirimbo, buri wese icyo ari bukore kugira ngo uhimbazwe kikubere mu bavuga uhumurira neza. Amen. Umunsi mwiza.